Man, I was dreaming making my own music. No, nyiri muto. Truck in, Jules on beat. Amazina ye yitwa Nyarwaya Innocent, yavutse 1994, kuri ubu akaba afite imyaka 29. Yavukiye mu gihugu cy'igituranyi cya Uganda, ariko kuri ubu ababyeyi be ari naho yakuriye akaba ari mu karere ka Nyagatare, umurenge wa Tabagwe. Uyu musore yakuranye inyota n'urukundo by'umuziki, ariko mu buto bwe ntibyamworoheye gukurikirana inzozi yari afite. Yago ariwe Nyarwaya Innocent, amashuri abanza yayize ku kigo cya GS Tabagwe kiri mu karere ka Nyagatare. Amashuri yisumbuye yayize ku kigo cya Rutonde, ariko kandi ayakomereza anayarangiriza St Aloys i Rwamagana mu karere ka Rwamagana, intara y'Iburasirazuba. Aha St Aloys i Rwamagana avuga yuko ari naho yatangiye kugaragariza impano yo kuba yabasha kuba umunyamakuru. Avuga ko kandi yahatsindiye ibihembo bitandukanye mu marushanwa yabaga ari hagati y'abanyeshuri mu bijyanye n'itangazamakuru. Yago Nyarwaya Innocent, uzwi ku mazina ya Yago, mu kiganiro yagiranye n'umunyamakuru Emmy wo ku Gihe Culture, yagarutse ku mateka ye, avuga ukuntu byamusabye guca mu nzira atashakaga, ariko kugira ngo abone uko yakurikira inzozi ze zo kugira ngo abe umunyamuziki wabigize umwuga. Mu kiganiro bagiranye kivanzemo urwenya, kwisanzura cyane, gutera courage abana bagifite inyota nk'iyo yari afite nawe mbere. Umva uko yashubije. Mu itangazamakuru uravuga ngo tereka manze ndebe niho nzapfumurira. Ebana nagiye mu itangazamakuru mpunga kabisa. Buriya nari impunzi. Nubwo iki kiganiro cyari cyiganjemo urwenya rwinshi, kwisanzura, ahangaha Yago mu marangamutima menshi yagize ati: nkisoza amashuri yisumbuye hari mu mwaka w'2016, nagize igitekerezo cyo gukora indirimbo ya mbere. Producer nsaba 100,000, ariko ntayo nari kubona. Icyo gihe nabanaga na mukuru wanjye, ariko ntago ibintu byo kuba umuririmbyi yabyumvaga, ahubwo we yikundiraga yuko nakina umupira. Urumva nta hantu na hamwe nari guhera mubwira ibintu byo gukora indirimbo n'amafaranga banciye nafite. Ahubwo grand frère w'icyo yakoraga yanshakiraga godiyo, ibikoresho byo mu kibuga bitandukanye, akanyohereza mu tudemi dutandukanye yabaga yarishyuyemo ngo njye kwitoza. Muri iki kiganiro yagiranye n'umunyamakuru wo kuri Culture, yavuze ko uwo munsi akiva kureba producer akabura amafaranga yo kwishyura audio, yagize agahinda kenshi, atekereza no kwisubirira iwabo ku ivuko, ariko arigarura. Anavuga yuko guhera icyo gihe aribwo yatangiye kwiyemeza no kwizera imvugo ivuga iti time will tell, cyangwa se igihe kizavuga, cyangwa igihe kizaza. Umva uko yabivuze. Calm down, don't pressure yourself, time will come. Hari abantu benshi bakunda gukoresha imvugo ivuga ngo time. Yago yashimangiye ko ariwe muhanzi nyarwanda watangiye umuziki akuze kuruta abandi, kuko yashyize indirimbo ye ya mbere hanze nyuma y'imyaka 6 asoje amashuri yisumbuye. Mu matsiko menshi umunyamakuru yamushubije inyuma ati: buretse, ati umbwiye ko wagiye kwa producer akakubwira amafaranga 100,000 ukayabura, none se byaje kugenda gute nyuma yaho? Yago yagize ati: soza amashuri yisumbuye senior 6, bampaye buruse ya filozofi yo kujya kwiga i Butare imyaka 4, nkahita nkomereza muri Turukiya indi myaka 4. Aha mu kwiyamira kwinshi ati: ibaze imyaka 8 yose kandi nshaka gukora umuziki, nahise ntekereza ngo Yago hano yavuze ko yahise azibukira ati: wapi kabisa, aha ntaho najya. Yavuze ko yagiye agatekereza
akibuka ko akiga muri segonderi yajyaga agerageza itangazamakuru, aravuga ati ngiye gukomeza muri uyu murongo, ariko nabyo byamusabye kwigisha mukuru we ngo yemere kumwishyurira amafaranga y'ishuri. Yaragerageje biramuhira birakunda, bamwishyurira Mount Kenya University aho yiganaga icyo gihe na Cleophas Barore, umuyobozi wa RBA kuri ubu ngubu. Akiga kandi kuri poromosiyo imwe na ba Anita Pendo n'abandi banyamakuru batandukanye. Muri uko kwiga yagize igitekerezo cyo kugana kuri Goodrich TV, ajya gusaba akazi nk'abandi bose, biramuhira abona akazi ko gukora ikiganiro cyitwaga Ndasuhuza kuri Goodrich TV, ariko kandi yahakoze amezi 6 adahembwa. Aribwo yaje kumva itangazo y'uko kuri Radio 10 na TV 10 bashaka umunyamakuru wa entertainment, ajya kwa applyinga nawe. Yari applyinze bamuhamagara ngo aze muri interview y'akazi, ahahurira n'abandi banyamakuru batandukanye bari bakomeye icyo gihe, harimo n'uyu uri kumukoresha interview. Yago mu byishimo byinshi yavuze ko yabonye email imubwira ngo uzaze kwa kabiri mu nama mu gitondo. Aravuga ati nuko amahirwe yanjye yaje, mbona akazi, ntacyo narushaga abandi, nasaga nabi pe, ati mbabwije ukuri ntago nameritaga ibintu ndi gusabira akazi. Yago aha yarahakoze akora cyane, asya atanzitse, ntago byatinze bahita bamugirira icyizere, bamugira umuyobozi w'ibiganiro bya entertainment kuri Radio and TV 10. Yago avuga ko kuva kera muri we Vision 2020 yari yarishyizemo ko azaba yikorera. Ati kubera iyi Vision 2020 ati kubera ukuntu Vision 2020 bari barayidushushanyirije, nanjye nari narishyizemo yuko ngomba kuzaba nikorera icyo gihe. Yavuze ko kandi kugira ngo afate umwanzuro wo kujya kwikorera hari icyabisembuye. Yavuze ati mu kwa 11 2019 hari ikiganiro nakoranye na Rudy Boy wa P-Square cyakunzwe, ariko ntashye ngeze muri ghetto, ati ngeze muri ghetto nsanga ntabyo kurya mfite, nahise nicara ndarira. Ni nabwo nabonye ko ushobora guha abantu benshi ibyishimo, abantu bakagukunda, ariko muri wowe utameze neza. Aha niho nahise mfatira umwanzuro mvuga ati ngiye kwataka mu buryo bwanjye. Ati njye nanditse ibaruwa kuri 28 z'ukwa 11 nyijyana kuri 30. Nayishyiriye umuyobozi, arambwira ati Yago wari umukozi mwiza, aho ugiye n'ibyanga uzagaruke tuzakwakira. Naramusubije ati ntabwo nzagaruka, nibinanga nzagerageza ibindi ariko sinzagaruka. Ahitamo kujya kwikorera, aribwo yahise ashaka kamera, microphone n'ibindi bikoresho bitandukanye, atangira gukorera online nka Yago TV show. Yago avuga ko byamutwaye imyaka 2 asevinga kugira ngo atangire akora indirimbo. Uyu musore Nyarwaya Innocent uzwi ku mazina nka Yago Pondat muri iyi minsi, akaba yarahereye ku ndirimbo ye ya mbere yise Suwejo. Avuga ko yayiririmbye avuga ko ubuzima bwe bwose bwari bugoye, ari nacyo iyo ndirimbo igarukaho. Iyi ndirimbo Suwejo ikimara gusohoka, n'abatari bazi izina Yago ndahamya nashidikanya ko barimenye. Ibyakurikiye iyo ndirimbo byo si inkuru yo kubara, buri wese azi uko bimeze kugeza kuri ubu. Ahubwo reka turebere hamwe amagambo akomeye cyangwa yafasha abandi guhindura ubuzima yagiye avugwa n'uyu musore Nyarwaya Innocent uzwi ku mazina nka Yago Pondat. Yago yaravuze ati ese urabizi neza ko bya bindi ushaka kugeraho, urabizi neza ko nta muntu uzabigukorera? Yago kandi yaravuze ngo umujene wese utariyumvamo spirit yo kwirwanaho ntazigera na rimwe atera imbere.
Yaravuze kandi ngo hari igihe biba ari ngombwa ko wigomeka ku byifuzo by'abandi ariko inzozi zawe ukazigomorora. Yago irindi jambo yavuze yaravuze ati nimwanca intege kuko ntazo ngira, icyo nzi cyo ni uko ntajya nibona natsinzwe. Yaravuze kandi ati njye ndi umukozi, intsinzi yanjye yose nyikesha gukora. Yago yaravuze ati umugambi w'Imana kuri njye si uw'ejo. Mu magambo yose Yago yavuze twasoreza kuri iri. Yaravuze ngo igihe nyacyo cyageze kiravuga. Turagushimiye cyane wowe wafashe umwanya ukabana natwe. Ibiganiro byiza nakagaruka kuri KO TV. Namwe mwese mwakoze subscribe turabashimiye. Nawe kandi utarayikora wayikora kugira ngo tuzabane no mu bindi biganiro byiza bizaza. Mwari kumwe nanjye Titi Chris.